Ukureho. Rukure. Rukureho sha. Rukureho ya rukureho. Nimurukureho. Oya, nimurukureho, murujyane muruheke mu mugongo. Se nk'iki cyarebe. We. Mani ahangaha ubundi aho turi. Hagarara ahangaha. Wowe. Stop, stop, stop. Wowe se biki? Mani, ntukajya usuzugura abantu bose ubonye. Murashaka no kunkubita. Wikingurire se. Nyine murashaka no Banza udusuhuze, uduhe karibu, utubaze Ngaho n'ikituzanya. yegere imbere. Ndanze. Ariko ubundi None abazungu, niba ari n'abazungu, Nyegezayo. niba ari n'abazamu, muhembwa angahe ku buryo mwaza kumwumva? Nyegezayo se. Turangaze. Banza utubaze. Egera imbere. None reka Maririya buye. Oya. Sisi maririya buye. Ikibazo cyanyu. Wabo urambonera ino ngegera. Nagere ndaya. Ino ngegera y'umukozi, indaya, indaya, indaya. Ushaka no kunkubita. Bose barankubise, mbonye indaya ku muhanda do. Ba noneho uyu aka gatoya, utuntu dutoya tugira amahane, turarwana. Aka ngaka noneho kari kumbwira ngo ndagukubita, ngo na bosi wawe ngo naza ngo nawe mushyireho. Ngaha mukubite, mukubite, mukubite nyine, mukubite. Indaya ziri kurira. Izi none uyu do nawe aragukubita bose nka aba bakobwa babiri do. Uyu nambe n'uyu ubyibushye, nambe n'uyu we basi, ariko aka kananutse ye. Bose wankopye iki kintu. Utwana tunanutse tuba Kimara. turwa Waretse ko nako udukobwa akana se kangana nkawe kaba. Genda kuvuga kubyumva. Bose. Nakubajije ngo indaya ziri hano. Izi ebyiri, cyane cyane aka kananutse ko kararwana. Ako se? Utumva neza, uretse kuvuga ukuri, nakwihanangirije inshuro zingahe udapfa kubwira abantu bose ubonye ngo ni indaya? Ntabwo ari indaya, mwese naraziguze. None urikubita indaya wigeze umugura wowe? Nibo babimbwiye, babaze niko. Ubu wowe umuntu abwiye mushiki wawe ngo ni indaya wakwishima? Bose, umukobwa yaba afite ibi bintu koko. Ni ibiki se bundi biriya bintu uri kuvuga ngo umukobwa Koko. afite ibintu? Ni ibiki? Ni ibiki biriya? Ni ibiki? Banza umenye ngo ni ibiki, uri kubyumva? Discipline no kugira biriya nta hantu bihuriye. Banza ugire discipline mu kazi kawe. Ni ubwa kangahe mbikubwiye? Ni ubwa kenshi, ntabwo nanjye mbyibuka. Kuki ushaka ko murasubira muri buri kintu? Bose. Ni wenda kubaza kuki ushaka gukora musubira Ntabwo muri buri kintu? bizongera, nta ni ukuri kw'Imana do. Niwongera kubona byongeye, ntabwo nzo basi nzajya, ntabwo nzongera kubita indaya. Basi nzajya mbita indaya na oya, nako ni abakobwa, ni abakobwa. Hano uri umukozi, nta kintu na kimwe Ndi wigeze umukozi ushaka. pe, ndi umukozi, nubwo nize nkaba ndi porofeseri, ako ndi umukozi. Uko byatangiye. Bose, nari mbitabye, nari muhamagaye, nari mbitabye ngo numve icyo munshakira. Ni amahoro se ko mbona mumeze nk'abafite ikibazo? Okay. Ndashaka ko tuganira, kandi kuri aka kanya tugiye kuganira nk'abantu baziranye, ntabwo tugiye kuganira nk'ibintu byo mu kazi. Turakumvikana? Yego. Bakubwiye ngo uriya muvandimwe wawe ntimubana mu nzu? Turabana. Cyo ko n'umuntu arakubwira ati uriya muvandimwe wawe ni umujura, wabyifatamo gute? Byantungura kuko ntabwo mbimuzi. Mwese ni ukubera icyo ari rwo rugero umpaye? Yibye hano se cyangwa yibye hano? Bakubwiye se ngo uriya muvandimwe wawe ni indaya, wabyifatamo gute? Byambabaza bikanantungura kuko ntabwo mbimuziho sha. Nakumva ari n'igisebo kuri njye kuba mfite umuvandimwe w'indaya. Byamara kugutungura? Nakwicara nkamuganiriza, nkumva ko koko ari byo. Ndamutse nsanze ari byo, nakumva ikibazo afite nkamugira inama. Ikibazo mfite rero nta kindi, mfite mushiki wanjye, turabana mu rugo nyine, yitwa Nikita. Niwe muhererezi wacu. Okay, nakuze mureba cyane cyane ko anakuriye n'iwanjye. Ariko ikintu cyantunguye kikanantera n'ubwoba ni ukuntu nasanze akundana n'abandi bakobwa. Iki? Yes. Ni ukuvuga ngo ni umutinganyi? Okay, niyo terme nyine ikoreshwa. Nanone ntabwo nari nabyumva. Ariko ntabwo ndi kubyumva neza. Waverifiye usanga akundana n'abandi bakobwa nk'inshuti bisanzwe, cyangwa gukundana nyine? Bakundana cyo kuryamana. Biki? Nubwo ibyo bintu biteye ubwoba. Urumva nka musaza we byanteye ikibazo kinini cyane, ndibaza si n'umuryango uzabyakira gute iki. Impamvu ubona nyine nahangayitse kandi nawe wabibonye. Niyo mpamvu umaze iminsi mbona utameze neza. Ntabwo meze neza, ko nawe icyo kintu nk'icyo ngicyo ntabwo cyakugwirira gutyo. Ampurisa ari n'umuvandimwe wawe, niyo ataba ari n'umuvandimwe wawe kandi niyo yaba ari inshuti yawe cyangwa se undi muntu hirya ukabona afite icyo kibazo, ntabwo nawe wasinzira. Ya, ntabwo wasinzira. So sinzi rero inama wangira, sinzi ikintu wambwira cyo gukora. Donc ndakugisha inama nk'umuntu tuziranye, biti mbwira ikintu ushobora kuba nakora. Njye reka nkubwire inama nakugira. Abana bameze gutyo ntabwo ugomba guhita ako kanya umwereka umujinya ngo umuterere cyangwa ngo umutuke, umubwire nabi. Njyewe ukuntu numva wamugenza gake, ukajya umugira inama gake gake, bizagenda bishira. Ariko icyaba cyiza kurushaho, kuko ngenda umukobwa mugenzi we, byaba byiza umpuje nawe, njye noneho nkaziganirira nawe, nkagenda amugira inama, kuko njye yanyumva kurusha uko we yakumva. Kuko hari igihe aba afite wenda nka stress zishobora kuba cyangwa trauma zishobora kuba zaramuteye kujya muri ibyo ngibyo, uwo atabasha kwisanzuraho ngo nyine abikubwire. Ariko njye kuko ndi umukobwa nshobora kumuganiriza akabimbwira, noneho njye nkazakubwira ukuntu byagenze. Ndumva aricyo cyaba cyiza kurushaho, kuko uhise umubwira nabi cyangwa ukamukubita cyangwa ukamubwira nabi, ashobora noneho no guhita yigendera agasanga abo bandi bagenzi be. Uramutse umuganirije se nawe ntagire icyo akubwira? Reka tugerageze turebe ukuntu bizagenda, then njye nzakubwira result izavamo, ariko ndizera neza ko bizakemuka. Okay. Igitekerezo cyiza. Umuhaye uwe munsi uzaba uri libre ukaza ukamuganiriza? Kuwa kane nzaba mpari. Kuwa kane? Uzambwire rwose tugende nta kibazo. Urabizi ko nta n'akazi kenshi tugira. Oya, njyewe ubwo icyo gihe kuwa kane ni nk'aho ari ikiruhuko cyawe. Uzaze mbere yo kuza ubanze umpamagare kugira ngo nanjye nimba hari n'izindi gahunda mfite mbe mpari, kugira ngo uze kumbwira ngo byagenze gutya na gutya. Yego. Nta kibazo. Kuwa kane tumvikanyeho. Ndabikwemereye pe, nzaba mpari kandi ndabizi ko bizagenda neza, nzamuganiriza. Urakoze cyane. Komeza nawe. Okay, tugaruke mu kazi. Kumbe ni wowe. Ejo bundi barabinkubitiye kwita umukobwa w'abandi indaya. Barabigukubita kandi ari indangamirwa. Aho mbwira. Aho mbwira sha. Wowe uri uwo mu bakire Aho sha. mbwira iki? Ikintu wowe wabonye wowe kizima ufite ni ukuva mu bakire gusa. Turya n'inkoko, ntabwo ari nkamwe. Reba manuza yaraje, twebwe inkoko ibiki. Wowe usigaye unagaragara nk'amafaranga. Uri gusa n'inoti ya 5. Narabyibushye ugira Warabyibushye. navuye mu rugo se mfite indinganisha. Uri gusa nk'amafaranga neza neza. Cyane. Uzi ko noneho Oya, gabanya amagambo, bavuga ibikugenza. leta Muri ishatse yagushushanya ku note y'10,000 zasohoka. Bagashyiraho profesa kuri gusa N'ubundi. nayo gafoto. Cyane, n'amafaranga njyewe. Amafaranga. N'amafaranga. Ukamubwiza ukuri. Noneho reka nkubwire, urumva ejo hari abakobwa baje ndabirukana, ariko bosi araza arabinjiza. Arabigize. Ubu wabizi. Bagiye gutaha, buri wese amicumi icumi. Niyo mpamvu. Uri gusa Ubu ngubu umupadiri noneho duturanye. Kugira ngo ubyumve neza, nsigaye nshaka inkoko bose atabizi, mpita manuka hano hepfo nkayigura. Nibyo ndi Ubundi kukubonaho, ikintu nibyo ndi kubona. gisigaye ni kimwe, ikintu kuri njye gisigaye ni kimwe kugira ngo nkwereke ko ntakiri imbwa nkawe. Ni kimwe cyonyine kijyana ya ndaya Tereza, nako wa ya ndangamirwa yanjye ni Tereza, nzayijyana. Kandi mbwira ikintu kikugenza. Vuga ikikugenza. Ninjye nyine mugenzi wanjye. Hari ikibazo. Ariko wowe uhora mu bibazo, nta gihe na kimwe ujya ugira ibisubizo. Nta munsi n'umwe urambwira igisubizo. Nta kindi. Imbwa zirarya abagabo bakishyura, tukagenda 5000 se ariko. N'izina ry'Imana. Sibyo Oya. nakubwira. Wenda Ari wowe nuko umuntu akubwira ukagira sibyo, wenda wowe nuko wigiriye umutima mwiza. Uyu mubonye mubonamo nk'umupadiri twari duturanye bitaga Nuzi. Jean Pierre. Nta kuntu utamumbona. Ni ukuri kw'Imana. None se? Ufite umutima mwiza. Nawe akanywereka ikintu kimwe. Waho ukuntu ureba nayo bazakuroga. Wowe ninde wundi uzandoga, ninde dusangira? Bene wanyu bitewe n'umutima Wowe mwiza ugira. ibuka. Izina ry'ugira Naho umutima undi muntu mwiza. hano tujya Yenda dusangira. niba uburyo uza hariya mu kantu ukavuga ngo buri muntu bamuha icupa. Ucyangwa bakwishimira. Ehe. Usibye njyewe Si wowe. Usibye njyewe kubera inshuti nkaza n'ahangaha nkaza kukureba. Urumva? Hano ndi kukuguza inoti ya 5 ukumva ni ibintu biri big deal. Umuntu w'inshuti yawe. Uribona n'ejo bundi si waguze abantu bose urabasuzugura. Wasuzuguye abantu bose koko warabasuzuguye. Akoto nanjye Kuko nabikora. na Tereza yabimbwiye, Tereza aracyarambwira arambwira ngo kuri ya nshuti yawe igira amafaranga koko. Tereza Ariko nawe ugomba. ngiye kuzagenda nzamugurira telefone, azahita agucika, azahita amujyana, nicyo kintu abura cyonyine. Wowe ikintu kugira ngo ugure Tereza Nicyo telefone. kintu Wowe ikintu abura. cyakorohera kuri Tereza. Reka nijyewe umubwiye ngo urumva nibwo yakwemera. Wowe Wigeze- uguze inote y'5000. Izina ry'Imana mu ijuru ry'ukuri. Noneho njyewe umushimo ndi buguhe ndaza kuguha ingwate ya nimero ya Tereza. Ese igihe ku rupangu cyane, bose ataza kuza akagusanga ukamubwira ko ushaka no kunsinyira, mbanza nkubaza umuntu utaguriza umuntu w'umugabo, umuntu uzamwishyura wayishyura. Noneho ukabikora izina ry'Imana, ndaguha nimero ya Tereza ibe nk'umushinga. We ninagusubiza amafaranga yawe uzansuzugurire kuri Tereza, noneho umutereke. Sabizi ko ufite amafaranga. Arawe arabizi. None se si mbese ntumbona amafaranga, yarabizi ko nyafite, arabizi pe ahubwo. Waguze aka kenda nabonye neza kambaye n'ibyo. Amagi de Black. Ntuyizi se? Ngo siwezi Uyu mwenda. Nyabarongo. Ariko se uyu mwenda wanjye urabona nambaye nabi? Ahubwo ikintu rero ngiye kukubwira, urumva urabizi sinkwanga, sibyo? Turi inshuti kuva kera, sibyo? Taha, amafaranga ntayo wabona ko ntayo wayabona. Mbese ngo nkubwire. Ni ibiki ariko? Wowe uhuye n'ikibazo nimba ni inshuti yawe. Banza umbwire, ufite ikihe kibazo? Ni ikihe kibazo wundi ufite? Byari ibanga ariko ni ibanga rinkomereye, ni akantu kananiye. Oya, ndakuguriza amafaranga ntabibona, ntazi ikibazo ufite. Kuvuga ngo mabuja nayamuguriye, mabuja ambwira ko nta mafaranga afite adahagaze neza ariko mwo Nyokobuja amafaranga yabuze niyo ugiye kuza kumfatiraho. Nkurusha urugo rwacu rwose ahantu baye. Aya sha byagoranye. Reka rero mubwire ikintu, urumva ikintu cyo ni kimwe, ukuntu bigiye kugenda. Mpa amafaranga, nimba utayampa uyampe, ariko gusa umfashe uyampe nk'umuntu wawe. Wowe mfashe uyampe inote y'5000. Menya ari nabyo nsigaranye. Uretse gukuramo aka gakingirizo kakabona. Aya mafaranga urayareba, si inote ya 500. Tereza nzamugeraho nuyanyuma. Nimero ya telefone ndayigusiga. Yishyiremo. Ariko nawe Umunsi. muri condition. Umunsi. Muri condition ntabwo wemerewe kumuhamagara. Wamuhamagara ariko natinze kwishyura. Okay, nta kibazo. Ubundi se ko Tereza atari we wenyine, hari n'abandi. None ndamenya ute ko ariyo nyine yamamaye? Nanjye muhamagara. Umubwire y'ino nimero, ibintu byose agomba kugira, agomba kuzakubwira, uzabyemera. Yego, ngo ntabwo wamenye ni chéri wawe mujyomba. Tere, iyi nimero ni iy'inshuti yanjye, ni iy'inshuti yanjye, niyo iguhamagara. Ariko Uje kwiruhura. Ibyishimo usigaranye muri iyi minsi, ukuntu uba wisetsa, ukuntu Si ubizi se, njyewe mara nishimye. Ntabwo mbwira. Hano najya ngo hari ikintu ushaka kumbwira se ahubwo. Mbwira aho ubwo ndumva mfite amatsiko. Nyine urumva nyine ubu nimvuga urahita uvuga ngo eee, ngo sinzi, ngo ujye uvuga ngo ibiki n'ibiki. Wapi? Biraterwa n'icyo bumbwire. Nyine ni ibintu byerekeranye na koze. Ni amahoro se? Cyangwa ajya kuguha poromosiyo? Gusa Ko nawe ifaranga rye akoze arishyura neza, ariko ifaranga rye kugira ngo akongeze. Gusa nyine urumva Bisaba gukora. yaradutumiye ngo tuzagere tumusure. Se urabyumva ute, ko mbona ari wowe musigaye muri inshuti cyane, nk'aho mubanye cyane? Urumva nyine. Sha rero kamusetse we bagiye kugutera story. Reka rero nzamushyirire nuze raporo muri biro ye, narangiza nyine mbona ntabwo ameze neza. Mbona yubitse umutwe, ndamubwira ati: "Se boss, ko mbona utameze neza, afite ikihe kibazo?" Aba arambwiye ati ngo nimbe ndetse nyine ngo tuganire, ngo ambwire ikibazo afite. Banza no kugira ubwoba ahubwo, ndagasiba boss agiye kumbwira ibibazo afite adasanzwe ambwira ibibazo bye. Ndavuga ati: "Noneho aranyirukanye, birarangiye." Aba arambwira ati: "Rero ngo mfite sister wanjye yananiye, ngo ariko ngo asigaye afite imico mibi, ngo muri iyi minsi ngo ndashaka kukubwira ngo wowe na sister wawe ngo mukazaza ngo mukansura." Bivuze ngo nawe yarabikubwiye? Nanjye yarabimbwiye, ngo tukagenda ngo tukazamuganiriza, ariko ntabwo tuzi ngo ni ibiki. Niba agenda agasinda agataha yanyweye, wenda agataha amajoro, ntabyo nzi. Gusa ubu yaba yarananiranye mu ruhe rwego we? Si waba bafite amafaranga, bafite amafaranga, ntacyo yabuze. Wenda niba ari n'izo nzoga baranazinywa, baranamusohokana. Ako abana bo mu bakire cyane kuri rwa rwego, hari igihe bananirana. Ushobora gusanga yarigize icyigomeke, ashaka gukora ibyo ashatse, ashaka gusohoka uko ashatse, ugasanga ntanamubwira ngo yumve. Nabyo hari igihe bishoboka. Byashoboka. Ahubwo se we yabikubwiye bigenze gute? Umva nyine, twari turi aho ngaho, ibaze ko ahantu duhuriye hose ahita ambaza Enjo. Biri sérieux? Enjo yabaye Enjo. Enjo. Yaba ari kubaza. Ahubwo mbwira. Mbaza. Mbwiza ukuri, sisi Mbabara ko ntunteye mukunda. isoni pe. Subizi ko dukundana. Ahubwo mbwira, bose muri ino minsi ko mbona musa nkaho ntazi ibyo ari byo, musigaye mupanga iki? Sha nta kintu dupanga, gusa mama ntazi ko nari kunyirebesha sérieux. Si ubwo urumva Kwirebesha. nanjye mama ntazi ko nari kunyirebesha pe, ariko nta kintu arambwira. Ubona areba bite? Mbwira, ariko mbwira we. Nase niba ari ukunkunda, niba ari njye wimagine, ntabyo nzi. Gusa mbona ntazi ukuntu ari kumwirebesha. Nase umuntu yisanzura akambwira ati ngo ufite ikibazo, okay, wenda ashobora kuba wenda hari ukuntu yatwize. Nase kuki ari twebwe yatoranyije? Iki nta bandi bantu yabibwiye. Nsigaye nigirira n'ubwoba. Bivuze ngo buriya yarankunze se? Reka reka, yarankunze se? Ahubwo ubwo ntiyaba yarabimbwiye. Apo niyo yanabimbwira, njyewe urabizi ko ibintu by'inkundo nabiretse. Abahungu barambabaje, nabivuyemo pe. Nabisubiramo vuba. Ukuri kose kuzamenyekana nitujyayo tukamenya niba. Reka tuzajyayo turebe ngo ni ibiki, nibwo tuzamenya ibijya mbere. Aho ubundi sha ntabwo wamenya ibyo ari byo kabisa, nanjye byarancanze. Iyi ariko tugomba kugenda nyine tukareba umushiki we, tukanumva n'icyo yabaye n'impamvu ameze Gusa gutya. Tuzagende tunamugira inama. Rega no kubura umukobwa umwe, rega mu rugo nta wundi mwana ubamo. Niyo bishobora gutuma Cyangwa se mama ntiyishimiye. Sérieux, yaba aragikunda. Sweetheart, noneho tuje mu bipangu by'abakire, ndumva n'ubwoba bwanyishe. Nta na soneri iriho gusa ubu. Noneho naho Baratwumva. Yari iri banza barayikuye. Nese ubu baratwumva? Noneho tubuye tugahona. Ibuye kandi rwacyo. Mbese ubu baratwumva, uragira gutya barabyumva. Ntabwo biri, reka no guhita bumugera. Cyangwa bafite wenda umuzamu sha, ndumva mfite Ariko ndibuka ubwoba. ko yambwiye ko afite umuzamu, ariko nuko mbona wagira ngo ashobora kuba atari hafi ya kandi yasinziriye. Ushatse Ahubwo ko Ndakwiyamye. Ushatse kunyereka noneho ko mufitanye ubucuti burenze, wowe akubwira ibibera iwe, akubwira ibibi we byose. Twabiganiriyeho, ndavuga ati mu rugo dufite umuzamu, ndavuga ati nabo bafite umuzamu. Ariko ubundi ko mbona wagira ngo harimo akantu. Akantu kahe? Ahubwo wowe usigaye uganira ute na boss, mukagera no ku rwego rwo kuganira ko mu rugo hari umuzamu, sinzi byagenze gute? No kuri hari igihe yigeze kumpa akadocument ngo nkazane, ndangije nsanga hari umuzamu. Ni ukuri. So ni ukuvuga ngo ujye Ariko unamusura hano. nakazanye uyu yari ari kuri biro, ndangije nkazana hano. Ndetse se urumva ibyo bintu ari ibintu bikaze? Sisi, ariko sha ntabwo ngushyira amakenga. Oya, ni ukuri nta birenze, si ubizi neza ibintu by'abagabo. Ndumva ngenda ubwoba bwanyishe, ariko Reka dutore akabuye. Ahubwo se turagakura mu ntabwo wakumva? Okay, banze, reka baze. Ntabwo bakumva. Okay, ubu rero reka manze hagarara hano neza. Ni uguhagarara nk'uri kuri asembaye wagiye, reka gukara. Amahero, ngiye kubanza kuguha condition, utagera hari ukansebye, ntibazavuge ngo mvukana n'ikimara, ngo n'ikintu kiriho kitari ngo kidafite ubwenge. Kumva rero ukuntu bimeze, ariko ndashaka ko uhagarara gutya nkureba neza, windeba mu maso, uramfesinga, ndagufesinga amahero. Mwese ndareba hasi. Iyi gutyo. Ngiye mu ndareba ko tuvugana ndi kukureba. Papa cyangwa mwana wanjye usigaye unseka. Umva se. Okay. Ubu tugiye kugera, tuje kwa boss nyine, cya kigore noneho cya kinyamunini. Ariko nanone ngo ntabwo kibyara. Ariko ngo nta n'umwana Kigomba kirahari, ariko ukuntu kiba cyageretse cyabyimbye, madamu boss nyine kibyimbije. Umva, hari umuntu wambwiye ngo yagiye gukuramo abadamu, niyo mpamvu yacuruza. Ntabwo wajya ureka amagambo Kuri ku bushake. y'abantu. Sérieux. Jya ureka Ariko amagambo y'abantu. ukurangana, ariko kimeze nk'ikirimo murona. Ntabwo waba utumbye kuri iyo itari murona. Baze baramutse batwumvise bahita batwirukana. Okay, tugiye gukomanga, turakomangisha iki se wamugana? Dore akabuye hariya. Konda turebe ko bakinguye. Hano barwaye virusi. Indwara. Bakabona gutyo umuntu akunda ikondo n'ubundi bwoko. Ukureho. Rukureho sha, rukureho ya, rukureho, nimurukureho. Oya, nimurukureho, murujyane muruheke mu mugongo. Si nk'iki cyarererwa. We. Mani ahangaha ubundi aho turi. Hagarara ahangaha. Wowe. Wowe se biki? Mani ukajya usuzugura abantu bose ubonye. Murashaka no kunkubita? Twikingurire se. Nyine murashaka no Banza udusuhuze, uduhe karibu, utubaze Ngaho n'ikituzanye. yegere imbere. Ndanze. Ariko ubundi None abazamu, niba ari n'abazamu, Nyegezayo. niba ari n'abazamu, muhembwa angahe ku buryo mwaza kumwemeza? Nyegezayo se. Turangaze. Banza utubaze. Egera imbere. Maririya buye sisi maririya buye. Ikibazo cyanyu. Urambonera ino ngegera. Nangere ndaya. Ino ngegera y'umukozi, indaya, indaya, indaya. Ushaka no kunkubita? Barankubise, mbonye indaya ku muhanda do. Noneho uyu we, aka gatoya, utuntu dutoya tugira amahane, turarwana. Aka ngaka noneho kari kumbwira ngo ndagukubita, ngo na bosi wawe ngo naza ngo nawe mushyireho. Ngaha mukubite, mukubite, mukubite nyine, mukubite. Indaya ziri kuzana. Izi none uyu do nawe aragukubita bosi na aba bakobwa babiri do. Uyu nambe n'uyu ubyibushye, nambe n'uyu we basi, ariko aka kananutse ye. Bose wankopye iki kintu. Utwana tunanutse kimara tuba turwa. Waretse ko Nako udukobwa akana se kangana nawe kaba. Ibyo ndi kuvuga kubyumva. Bose. Nakubajije ngo indaya ziri hano. Izi ebyiri, cyane cyane aka kananutse ko kararwana. Ako se ubyumva neza, uretse kuvuga ukuri, nakwihanangirije inshuro zingahe udapfa kubwira abantu bose ubonye ngo ni indaya? Ntabwo ari indaya, ese naraziguze? None urukubita indaya wigeze umugura wowe? Nibo babimbwiye, babaze niko. Uwo muntu abwiye mushiki wawe ngo ni indaya wakwishima? Bose, umukobwa yawe ufite ibi bintu koko. Ni ibiki se bundi biriya bintu? Ni ukuvuga ngo umukobwa afite ibintu ni ibiki? Ni ibiki biriya? Ni ibiki? Banza umenye ngo ni ibiki. Uri kubyumva? Discipline no kugira biriya nta hantu bihuriye. Banza ugire discipline mu kazi kawe. Ni ubwa kangahe mbikubwiye? Ni ubwa kenshi, ntabwo nanjye mbyibuka. Kuki ushaka ko murasubira muri buri kintu? Bose. Ni wende kubaza kuki ushaka gukora musubira Ntabwo muri buri kintu? bizongera, ni ukuri kw'Imana do. Niwongera kubona byongeye, ntabwo nzo basi nzajya, ntabwo nzongera kubita indaya. Basi nzajya mbita indaya mbona na oya, nako ni abakobwa. Hano uri umukozi, nta kintu na kimwe Ndi wigeze umukozi ushaka. pe, ndi umukozi, nubwo nize nkaba ndi porofeseri, ako ndi umukozi. Ariko bose menya. Sorry, sorry, sorry. Bose. Mwah. Bite? Mwah. Sha mwihangana ariko, sibyo? Bibaho, umukozi nyine ni umukozi. Ni umukozi wawe, uyu ni umuzamu Abuze wawe. ukuntu adututse. Oya, sorry, sorry, sorry. Sibyo? Karibu aho. Aratwandagaje. Muze, muze, muze. No urarunguruka iki? Kiriya gikozi cyawe ntikimenyera rwose, ngewe rwose. Oya, ntimugire ikibazo, ntimugire ikibazo. Buriya yabyumvise.